twebwe dukorana n'ubuyobozi bwite bwa leta iyo leta idusaba tugomba kubyubahiriza. Iyi kaminuza ntabwo yari yanditse, ntabwo yari registered muri heki yatangiye muri 2015. Rero Fateke yari yaratangiye, ahubwo Fateke ntiyakurikirana kugira ngo yandikishe institution yakoreraga muri Gatenga. Ibi rero twabishima yuko ari byiza ku buryo tugiye gukora ikorana na leta, kandi ikorana na leta ni byiza cyane. Bagenda bakuhugura, bakubwira ibyiza wakora, kandi aba ari umurimo mwiza, kuko umurimo mwiza unoze ubera bose abanyarwanda muri rusange, ugasanga ari byiza. Turihata rero kugira ngo twuzuze ibisabwa bisabwaga byose turabifite, nk'uko bari babwiye. Twizera yuko rwose mu minsi amezi abiri ntabwo azashira tutari twabishyira mu bikorwa byose. Tukaba tubashimiye rero yuko mwagize inama umuhate wo kuza gukurikirana, kandi nimugaruka muzasanga akazi kageze kure. Bene, mu gusoza ugize neza mu mwafatiye mwafatiye tugiye no kutwereka ibyo mwatubwiye. Hari abafatanyabikorwa nta kintu cyo kuvuga ngo n'abayapani mukorana nabo ni jika, nta kintu cy'abayapani ujya gukorana nabo. Dukorana nabo, abakoreya dukorana n'abasekuru, abasekuru bamwe batangiye gutura mu Rwanda, ariko umwe tukaba tugikorana cyane, ariko twizere ko tuzagera tukabyutsa abarirasiyo. Ariko mwakongera mukibutsa abantu bafite inyota yo kubwira muri Fateke ibisabwa? Ibisabwa twababwira, twabakangurira kugira ngo uze kwiga aha ngaha. Dufite ibyiciro bibiri, dufite bachelors, dufite na masters. Ibyo tugiye kuzasaba, tuzasaba ibyiciro bibiri. Ibisabwa ni icya mbere ni kuba yararangije wa gatandatu kugira ngo yige bachelors, ariko niyo umwana wa gatandatu akagomba kuba afite two principal passes. Ntabwo ni diplome gusa wazana, igomba kuba ifite ukuntu amanota ifite yemewe na leta. Ikindi ujya ku masters we agomba kuba afite bachelors nawe kugira ngo ahabwe uruhushya rwo kwiga masters. Noneho ufite ikibazo cy'amafaranga yo kwishyura bazabitangaza? Amafaranga tuzi twishyuza ni yayandi barayazira, ni ibihumbi 350 buri mwaka. Buri mwaka itorero naryo rirafasha. Naho nanone ku masters buri kose barangije 50,000. Hanyuma hari abari bavuze yuko n'ubundi mwari mugiye gutanga ziriya diporome ariko zitujuje ubuziranenge, mbese zikemangwa, bavuga ko zishobora kuba ari impimbano. Ibyo byo mubivugaho iki? Ntabwo ari diporome z'impimbano, ariko abo twakoranaga nabo twari dufitanye amasezerano y'ubufatanye, kandi zari kaminuza zimwe ni ibihugu bivamo, kandi ibyo ni kaminuza z'icatatu kandi yemewe ku rwego rw'isi. Rero ntabwo nimwe byari amakuru y'abantu, ariko ntabwo ariko bisa. Murakoze. Twebwe dukorana n'ubuyobozi bwite bwa leta, iyo leta idusaba tugomba kubyubahiriza. Iyi kaminuza ntabwo yari yanditse, ntabwo yari muri heki yatangiye muri 2015. Rero Fateke yari yaratangiye, ahubwo Fateke ntiyakurikirana kugira ngo yandikishe institution
yakoreraga muri Gatenga. Ibi rero na twabishima yuko ari byiza ku buryo tugiye gukora ibikorana na Leta, kandi gukorana na Leta ni byiza cyane, bagenda bakuhugura bakubwira ibyiza wakora, kandi aba ari umurimo mwiza ukomeye mwiza unoze ubera bose Abanyarwanda muri rusange, ugasanga ari byiza. Tuyihata rero kugira ngo twuzuze ibisabwa biba bisabwa byose turabifite nk'uko bari babwiye, twizera yuko rwose mu minsi amezi abiri ntabwo azashira tutari twabishyira mu bikorwa byose. Tukaba tubashimiye rero ko mwagize namwe umuhate wo kuza gukurikirana, kandi nimugaruka muzasanga akazi aratugeze kure. Wenda mu gusoza ugize neza mu mafatiye batwakiriye ziye no kutwereka he mwaturiye hari abafatanyabikorwa. Nta kintu cyo kuvuga ngo abayapani mukorana nabo ni jika, nta kintu cy'abayapani byo gukorana nabo. Dukorana nabo, dukorana n'abasekuru. Ariko mwakongera mukibutsa abantu bafite inyota yo kugira ngo bafatike ibisabwa. Ibisabwa twababwira twabakangurira kugira ngo uze kwiga aha ngaha, dufite ibyiciro bibiri, dufite bachelors, dufite na masters. Ibyo tugiye kuzasaba, tuzasaba ibyiciro bibiri. Ibisabwa ni icya mbere ni kuba yarangije wa gatandatu kugira ngo yige bachelors. Ariko niyo umuntu wa gatandatu akagomba kuba afite two principal passes, ntabwo ni diplome gusa wazana, agomba kuba ufite ukuntu amanota ifite yemewe na Leta. Ikindi ujya ku masters agomba kuba afite bachelors nawe kugira ngo ahabwe uruhushya rwo kwiga masters. Noneho ufite ikibazo cy'amafaranga yo kwishyura bari ntabwabitangaza amafaranga tuzi twishyuza ni ya yandi barayazira ni ibihumbi magana atatu na mirongo itanu buri mwaka ari kwezi buri mwaka ariko itorero naryo ryarafashe noneho nanone ku masitazi buri kose barangije ni ibihumbi mirongo itanu. Hanyuma hari abari bavuze yuko n'ubundi mwari mugiye gutanga ziriya diporoma ariko zituje.